weekend tuyivuye nkuko mubizi imihanda tuba tugiye kuyinjiramo turi kumwe na Innostar Studio. Ibyinshi biba biri kuri iyi imihanda. Ngo ngwiki wowe bakwita ngwiki? Murakoze cyane nkuko nababwiye nitwa Kabano Franco nkaba uyu munsi naserutse mu mwambaro wa Mateo Designs ni umusore w'umunyarwanda kazi. Data. Clapto ndagusuhuje wa munyarwanda kazi. Nibyinshi biri kuri iyi mihanda. Uyu we yatunguranye. Ubusanzwe yitwa Kanyabugande Olivier. Abenshi mwamumenye nka Nyaxo. Uyu munyarwenya inkuru yaje kujya hanze ko yatawe muri Yombi n'inzego zishinzwe umutekano aho akurikiranweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ku bushake. Ngo kuwa 18/2022 nibwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwamutaye muri Yombi. Amakuru ahari ahamya ko uwo nguwo Nyaxo yakubise yamukubise icupa n'inkoni yo mu mutwe biza kumukomeretsa ubwo bari muri restora iherereye mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Nyamirambo akagari ka Rugarama umudugudu wa Rusisiro. Kuri ubu Nyaxo acumbikiwe kuri stasiyo ya RIB ya Nyamirambo mu gihe dosiye yamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha kuri uyu wa 22/2022. Byaje rero kuba igihirahiro guti uciye ku mbuga ze nkoranyambaga urabona ko zikiri gukora. Yewe murumuna we witwa Nyaxo yanditse ati muraho neza abanyarwanda ndagira ngo nyomoza amakuru ari gukwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga avuga ko umuvandimwe wanjye Olivier uzwi nka Nyaxo afunze. Nyaxo nta kibazo afite ahubwo ni comedy bakoze abantu bakikanga ko ari byo. Rero muhumure Nyaxo ntabwo afunze ahubwo ni comedy turi gutegura gushyira hanze ibusoke vuba. Data. Uyu bitramenya ari ibikira gusa niba yarakoze iki cyaha ingingo ijana na 21 y'itegeko nimero 68/2018 ryo kuwa 30/2018 riteganya igifungo cy'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 n'iyazawe 500,000 ariko atarenze miliyoni 1 kukekwaho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa. Nibiba biri kuri iyi mihanda ni now udusigiye icyuho ey ukuntu wagwaga neza turacyari mu gahinda ko kubura abavandimwe bacu musitoma na burabyo Ivo. Yagowe yaranditse ati nshuti z'Imana dushime burabyo Iva ndetse nawe Tom Yanga munyemerere mbitumire kuko mwebwe mwamaze kwambikwa izindi mbaraga ndetse n'ubwiza njyewe nafite munsuhurize aba bantu imihanda isa twibuka igishimo twatanze imvune zatuzonze ingoma zireze twakoze ariko mukanga kwemera kugeza na oh yeah simbumera twakuye udusigiye icyuho ey ukuntu wagwaga neza mukanya nibwo hamaze gusohoka integuza y'umugoroba wateguwe kuri uyu wa 2/23/2022 uzabera muri Camp Kigali aho umuryango wa Iva Buravan wabitangaje babinyuje ku mbuga ze inkoranyambaga. Mu rwego rwo kwirinda umuvundo w'abantu benshi bifuza kwitabira umugoroba wo guha icyubahiro no gusezera kuri Iva hashyizweho ingamba zo gutanga ubutumire ku bantu banyuranye bifuza kuzitabira iki gikorwa kizaba kuri uyu wa 2/23/2022 byitezwe ko uyu mugoroba wo guha icyubahiro no gusezera kuri nyakwigendera burabyo uzatangira saa 10:00 n'imwe
abo mu muryango we ndetse n'inshuti zawo bazabariza ubutumire bwabo kuri Burabyo Ferdinand, abahanzi babarize kuri Bruce Inor, abanyamakuru babarize kuri Anita Pend, mu gihe abafana n'inshuti za Ivan bazanyura ku witwa Musoni Eric. Mu gihe tukiri mu gahinda, hari uwitwa Gracie we yanditse ati: ariko tujye tunashima umuntu akiriho, this man producer junior akwiriye icyubahiro. Amakuru twaje kumenya, uyu uherutse gushyira kuri rubuga rwe rwa Instagram amashusho ashimira Imana ko yarokotse impanuka, ngira ngo murabibona, ubuzima bwe ntago ngo bumeze neza. Nkuko tubikesha Nyarwaya Inosa cyangwa Yago wanditse kuri Twitter asubiza Gracie ati: ahubwo mu musengere cyane, ubuzima ntabwo bumeze neza. Yo, nkuko mubizi mu buzima bwo ku isi tugira bya bihe bitatu by'ingenzi, harimo kuvuka, gukora ubukwe no kwitaba Imana. Ibyo ni ibintu buri wese muri twe tuzahura nabyo. Iyi weekend isize inkuru nziza kuri Bamwe. Data. Uyu mukobwa gasanga bene nk'uwo nguwo. Ah, umusore utanywa inzoga. Abakuhamagara akubwira ibintu bidashinga, umusore utanywa inzoga akubwira. Abakubwira ngwino tujye gusenga ahantu runaka, buri kanya ntabwo umwanya nawo gutekereza. Umenya nk'amafaranga yiwe naho abandi mu gihe kumesa kamwe byanze. Pamela T. Hari abamaze gufata icyemezo duhereye ku munyamakuru Trésor Pierre Chanel Ndayisenga, yambitse impeta y'urukundo Mutoni Wase Honorine Seka, amusaba ko bazabana akaramata. Eye, byari ibirori koko byiza. Hagataho iyi weekend isize Cedric umunyamakuru wa Isango Star nawe abisoje. Mbega byiza. Ni no. Amazina yanjye ni Hirwa Redemptus. Hagataho twari kumwe na Inosta Studio. Bindi bisobanuro amagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp 0 7 0 8 9 2 2 6. Ushobora gucisha ubutumwa bwawe kuri website yacu ariyo www.inostarstudio.com. Imbuga nkoranyambaga zacu zose ni Inostar Studio. Nyaboneka mbibutsa gukora subscribe aho munsi, like, share na comments, mumenye n'abandi kugira ngo dukomeze twagure umuryango. Naho ku munsi uwejo.